Oui. Le monde part en couille. Mumure niba rombangamiye cyangwa nabi cyangwa nkaba aricyo nkushereje akaba agize n'igikorwa kitari cyiza mu mutwe gwagatekereza nabi ikote nzarimesa cyo isabune. Kivu ya makende makata. Kiwerewere. Amana tata. Ye. Ubaye gakumi. Mukomere. Komera cyane. Yewe we. Komera. Uyu mukobwa yabaye mwiza cyane. Rero maze iminsi ufite ibihiswi kuja ku bwiherero. Bika. Cyane bikaturuza. Ibyo bintu by'imisuzi ni ibiki? Kuki wazanye nk'umuntu ari nawe wowe bavuze nk'ibyo bintu bakabikuvugaho? Abana bawe, umugore wawe. Reka mbabwire rero, kuba navuga ngo Sadate yasuze cyangwa Kenisi yasuze, gahanguka umutima. Iwacu rero iyo tuvuze ngo arico tugiye kujya nizayoro. Ibintu maze iminsi ndi gushaka kwiheha. Wakakubitwa n'inkuba. Akanyanga mu mutaranda kapuro. Kaburu tubabi. Ngutu bundi hari igihe naciye nabi. Ndagenda njya kwiriba hari nka saa 9 z'ijoro. Imbeho iri gutihagura byadaye. Ngura n'umukandara nditegereza impande zose mbanza kureba niba nta muntu. Bandunamye. Tuzi turatonyanga. Turatonyanga. Ndakuvumye hagati y'abandi babyeyi tu. Naguheneye. Ego komana yanje singe kuri singe gupfa. We bagiye kundoamisha mana yanjye we. Akoko tegwa ginda y'ikinyana. Zanzo zarizo rero. Ntabwo nari nzi ko ndaja mu mazi. Zarizo nabirose saa 7:35. Urabeshya. Ndagapfosha rukara. Sangahe? Saa 7:35 z'ijoro. Saa nijoro nsinziye. Mana we, mana uje umba hafi koko nibyo mbonye. Birajyanaga nari mpobeye. Oya da. Uyu mwana sha. Yego yego. Bahaye ikaze sha. Yemwe, bahaye ikaze, bahaye ikaze. Yari yarazimye cyane. Yari yarazimye. Hari abantu ariko barakaye nyuma yuko rwose ngo shotoye The Ben, abafana be ngo basaba imbabazi. Mumbabarire ntabwo nzongera. Mumbabarire ntabwo nzongera rwose. Amba usabye imbabazi The Ben ku mugaragaro rwose. Okay, hari abantu bumvisha uvuga ngo nagende nta mazi yamvomeraga rwose barababara cyane. Okay, narababeshyaga arayamvomera. Father fucker. Friend fucker. Sister fucker. Joyeux mon bébé. Karame. Uri mwiza shengewe. Nanjye ndabizi. Nemerera urukundo rwo ngukunda niyo gahunda. Nkunda Le monde part en couille. Niwe nihebeye. Fuck you. J'ai du mal à imaginer ce Motherfucker. Unyemereye nakuhatakeya ukambera meya tukabana paka. Keya sizo nshaka, Juno niwe nshaka. Umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Shu Karame be. Byose byo kubyemera. Simba nshaka kubaba ko wakuzura inshuti yanjye. Mu rukundo mfite uwo nkunda. Joyeuse mon bébé, karame kutavuga se. Joyeuse mon bébé, uri mwiza mon bébé. Nanjye ndabizi mo. Iyo uri kuririmba wumva ubundi uba wumva uri kuririmba indirimbo cyangwa uburirimbo urw'ubonye. Joye uzasenga wirirwa mu butayu uri gusenga uzi uko nabwo Yesu uko nge ajya mbwira ngo ngikanyare ntago nzajyayo. None se mu butayu uzajyayo gukora iki? Ngo njye kwirirwa mpennye mu ishyamba we. Ndasengera umugabo niba umusore wuba ufite gahunda ashaka umukobwa ufite imodoka ndayifite. Oya. Bakambye ngo si uwawe. Ndavuga ngiye kwisengera Imana. Ubwo rero igihe kigeze n'uyu nyine. N'uyu Imana bwate n'uyu. Kandi yamunyeretse ahantu atandukanye. Oh, Mary. Nabanza yimpabona nyohereza ikanyari. Mbabaje ntabwo mwakora akaririmbo nka collabo cyangwa se mugakora. Manibu ibyo Nyagasani ni uzi izikiri imbere tuzayikora da, ariko hatarimo nde, hatarimo Juno. Juno ntago yabura kuza. Gahanguka umutima. Uzampata imihini ngo kandi kuko nanjye amakanzu. Atujya wambara amakabutura. Ye niyo wambaye ikabutura ntago ugira mu nda hanini, ariko iyo wambaye ikanzu nibwo ugira mu nda hanini. Ugira mu nda hangana nk'umutiba ariko ntari. Umuhungu w'Imana. Ubu Imana igutegetse gusubira muri mu kazi wahoze ukora wagasubira. Yegora. Ariyo yabimbwiye nagasubira. Wowe. Nge ntago nasubirayo. Namubwira nti ngiye twumvikane. Ntago ndasubira kumesa ngiye mu ntoki hadacika. Ni ntago none Imana iyo ikuyoboye ahantu nyiri ibizi n'impamvu ikujyanye. Iyo hanze ntabwo ntakigutwara. Yugusha arakundaga igihugu Mana we. Wamushenze. Ngiye kukohereza amafaranga ngo kuri Western Union, bari Western Union ntumbaze. Ase baba ko numva we Imana igusubiza ukumva ngewe wazayimbwire. Ngewe Imana twarakundana kumva ikintu twapfuye. Twapfuye amasezerano yampaye mbona amasezerano atazasohora kandi mbona ari hejuru y'ubuzima bwanjye. Ariko ubanza ashobora kuba afitanye umubano n'Imana cyane ku buryo anayivumburaho. Turashwana niba uzi ukuntu umuntu ashwana na sheri we niko nanjye na Yesu tumeze. Motherfucker. Ndababwira nti ngiye wanza nyana Kigali umpa amafaranga y'inzu nutayamuyareke nge ndasubira mu cyaro utagira ngo. Urabona umuntu wakubise umutwe w'uruhara. Goshisi mafude twa amaso yanjye ni wowe wareba urukundo maye makwifuza kandi sinzicuza I love you mon bébé. Afande njye mfite ikibazo. Akoze waba wiretse. Ariko ndareka iki afande ratanyumva ngiye mubwire mumbabarire. Nazanye ikibazo ngiye bimaze imyaka myinshi tugishoboka. Afande rata niko wakunda usanga umugore yazanye ibyo kunanira. Oya reka nshyire isakoshi hirya. Afande ngiye uyu mugabo tumanye imyaka 5. Mu myaka 5 tumaranye. Kundongora ko nukunzanira akajagari mu gituba kanjagaraza. Ariko ke Ariko bamva nk'ibintu uje kubwira umupolisi. Ntabimubwira se ntibashinzwe kuturenganura. Rega icyaha iyo cyakozwe kirarenganurwa, icyo ni icyaha uri kundenganya. Imyaka 5 ndenganya narihanganye ntabwo ari myinshi. Uri kumva afande? Njyewe ikibazo mfitanye n'uyu mugabo. Najyaga numva bavuga ngo gupfubya ntaramenya ibyo ari byo. Safandi ibintu byari ibintu byo kuza ahubwo akubye ibintu byo kwicara mu bantu bakabiganira. Ese amaye umwanya nkareka kumvugiramo naho ko bari buguha umwanya wawe ukavuga ukisobanurira. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Domora, tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'iryo tukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha, kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugende ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere. Nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Wa byiza cyane. Courage. Courage. Le monde part en couille. Non.